nce zigeze tanukanye z'igihugu ariko nanone wa mubyeyi nawe ufite ukuri ntago mbigushinze ko ufite ukuri ko kugira gute ko impamvu udashaka gusubira aho bavuye kaba kutahazi kandi ni mukuru ntago bakibaje umurenge umudugudu wa karere ntago wabyibagirwe wa mubyeyi rero gerageza ubuhore umwana wawe kandi ubuhore n'inshuti z'umuryango namwe muri muri commentaire nzi ko mwese muhane ibazo bigiye tandukanye mu mufashe muramugiye n'inama iyo wicaye ukabona ko nta bavandimwe bari muri kumwe wiyumva ute nanjye nyine nk'umuntu utekereza cyangwa se n'undi muntu wese ubyumva abizi ko ibyo bintu biba bibabaje pe kuvuga uti ufite ababyeyi bawe wenda ntuzi ufite amakuru ko barumuna bawe ntuzi ko bafite amakuru ko bapfuye utekereza ati wenda ibyo ngibyo urabyirengagiza mu buzima kuko iyo umuntu atekereje byinshi nanone mu mutwe ntagamera neza harya ngo witwa nde Ndayisenga Patrick yitwa Ndayisenga Patrick urarangisha genda arangisha bo bita Kwizera Emmanuel na Ishimwe Olive ni wowe bakurikira bose ngiye ngiye mu rugo bucura nyine kuko papa yari afite abana batatu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nizere ko mumeze neza cyane of course mwenye nitwa Cheketu Cheketrumwa dakina nabana ukina nabanye rusura atanukanye mu cyo gitanganye sibanganya inkuta yasenye utanga isana mitima ko akuri cya Kigali news 25 aho muri hose mu bajyepfo majyaruguru rasirazubirangira zuba abari mu ntara ya diaspora nizere ko meze neza abari muri Oman Saudi Arabia abo nyuma babona muri commentaire muzamure amaboko yanyu hejuru hanyuma tubane hamagara muganga gakora mutabaza rero mu kare ka Rwamagana numero ni 07788 43 45 261 vura indwara zitandukanye agaruza ibyirwe avura inyatsi abahungu bavuza abakobwa basinywa mu byo byo bitandukanye ibyo byose tanga n'ubutunzi muhamagare meze neza meze neza rero muri kamera uratanye twibwe mazina yanjye banyita Ndayisenga Patrick. Ndayisenga Patrick waje uturuka he? Naje nturuka mu karere ka Kicukiro. Mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro. Uyu muvandimwe afite stories ye zitandukanye munyemere mu mwumve neza. Hanyuma rero nibyo agiye kuvuga. N'umubona akamubona amuzi kuri screen ariho nomero yanjye ya telefone yarwara 95 wayihamagara mutse umuzi ariko nanone afite story ibabaje cyangwa twakita ko itagahinda story yawe ni iyi story yanjye undi njyewe iyi story ukuntu imeze mfite abana tuvukana babiri ariko muri abo bana nyine abo bana narababuze twaraburanye kuno rero twaburanye ubundi papa bamwita Twagira Yesu na Sene mama bakaba bamwita Kankunde Donatire nuko rero twabaga aho bita igikondo mu gashyekero tubana na papa na mama n'abo bana ninjye wari urimo bucura kuko ninjye bucura iwacu kuko papa yabyaye abana batatu nuko rero papa yaje kudwara tuba aho hantu nuko aradukura tujyana iwacu aho bita ku Kibuye mu birambo hakurya y'umugezi aho bita mu birambo bya Gashari ariko kubera ko twari tuvuye ku Kibuye twari tuvuye igikondo papa arwaye twageze aho hantu papa ararwara akomeza kumera nabi nuko arangije papa abarapfuye nyine apfuye hashize iminsi mama wa mama nabo barapfuye nyogokuru wanjye nuko mama aravuzitse rero kuko ari njye wari mutoya barampetse metsa tujyana gushyingura uwo muntu umushyingura wabita ku ijuru rya Kamonyi ku Kamonyi nuko rero tugeze aho ngaho baramushyinguye nyuma yaho mama ntiyongeye gusubira aho hantu ku Kibuye nuko rero naburanye n'ababyeyi banjye tumaze kuburana rero kugeza n'izi saha ntago turabona wenda abatwumva baza kutwihanganira amajwi abana mwaburanye
mu buryo nyine na utazi eh mu buryo nange ukuntu twavuranye ntago mbizi rwose kintu nasabaga rero wambona abo bana umwe bamwita Ishimwe Emmanuel ndi bamwita Olive no kuvuga aho ngaho mwabaga mu cyaro papa nyo rapfuye na nyogokuro arafa mama wawe we nawe byo mama we mama warahari naribe abo bana bakubwira kuba kujya ngo mutandukane mu buri wese burundi byagenze bite uvuga ngo ikintu byagenze mama nyine yavuye aho ngaho agiye gushyingura bwo nyogokuru wanje wa mama nyogokuru wawe yabaga he yabaga ku Kamonyi nuko rero nuko twabonanye kuko nge yanjyanye ampetse ndi uruhinja ahita nyine yigumira aho ngaho mu makuru ufite mama wawe yaje avuye ku Kibuye aje gushingura nyogokuru wawe ubwo wowe wari ukiri umwana afite mu myaka ibiri n'igice rero mama wawe arakuzana aje gushingura ntiyagusubije eh ntigeza nsubizayo niye mpamva atagushubije mu makuru wumva nyuma yo kumenya ubwenge makuru numva nyine mama sinzi ukuntu byagenze niyongeye gusubirayo anambwira ko nyine yageze aho ngabura ubushobozi bwo kongera gusubirayo nuko papa nawe yari amaze gupfa bimuca imbaraga zo gusubirayo nuko rero nkanjye nk'umuntu ubumaze guca kenge ba ntarabo bantu ntabazi cyantarana babona ndavuga ni wenda nanjye ngomba kubashaka eh kuko murabizi kubaho abo muvukana cyangwa wumva bavindi imwe ushobora kuvuga uti wenda bariho cyane bariho ariko wenda avuze ni nanjye muri turebe ko nazababona aho ngo mwe muri ku kibi hari kwandisa ari kwa papa mu rugo nyine tu eh iwabo washi iwabo wa papa hari aho ngaho kuki maje gukuru utavuze ati reka nsubi ngeyo iwabo wa data ndeko baba bari muri ho bari kubera ko mama ari guhazi ngiye nahavuye nkiri umwana urumva gupfa kwijyana ahantu nka utazi neza ntago urumva wapfa kuhamenya ubu Kigali bahehe ngo ubu Kigali nyine mbaho ngaho Kicukiro niho Kicukiro igahanga naho ngaho mba uri bana bana mama ya nanjye ndibana nagombana na mama yagenze ute na mama wese mutandukane mama ni ukuvuga ngo nawe namaze kugira kenge bwo mama nyine nawe agiyigira kwihigira ariko icyo kintu nzi ko mama wariho mujya muhura mukaganira hari igihe tujya duhura nyine nkamubaza ibyo bintu akambwira ati rero nanjye ibyo bintu ubu ngubu kubera ukuntu navuyeyo kera nanjye ibyo bintu ntago mbyibuka neza rwose urabona se nta kintu cyo gukengana kirimo ku buryo umubyeyi yapfusha mama we nako umubyeyi akajya gushyingura ajya gushyingura nyagukuru wawe ntasubire urumva atarimo tena nanjye ndareba ariko nk'umuntu ureba neza mbavuga ni wenda ntahenda nta ruhare abifitemo ariko nge naramubaje arambwira ati ndacyari gushaka amafaranga wenda tuzajyaho tujye kubareba nubwo nanjye nahibuka neza gusa ngiye nyine mbona bisa nkaho biri gutinda umuvandimwe wa mushiki witwa Olive ndetse nange bamwita Ishimwe Emmanuel ndo ni umukobwa niwe mukuru ubwo abarimo barareba umuryango umuvandimwe ndetse nabo ngaho barimo kugera avuga ati ndasaba kubo guhura n'abavandimwe banjye abantu muturanye nabo bari mu kwicaga gihe ni uzungana 5 ndabizi neza ko mutura muri benshi mu nce zigiye zitandukanye z'igihugu ariko nanone wa mubyeyi nawe ufite ukuri ntago mbigushinze ko ufite ukuri ko kugira gute ko impamvu udashaka gusubira aho bavuye ukaba kutahazi kandi ni mukuru ntabwo bakibagiye umurenge umudugudu akarere ntabwo wabyibagirwa ba mubyeyi rero gerageza ubuhore umwana wawe kandi ubuhore n'inshuti z'umuryango namwe muri commentaire nzi ko mwese muhari ibibazo bigiye bitandukanye mu mufashe muramugiye n'inama iyo wice ukabona ko n'abavandimwe bawe muri kumwe wiyumvute nanjye nyine nk'umuntu utekereza cyangwa se n'undi muntu wese ubyumva abizi ko ibyo bintu biba bibabaje pe kuko uvuga uti ufite ababyeyi bawe ntuzi ufite amakuru ko barumuna bawe ntuzi ko bafite amakuru ko bapfuye ko utekereza ati wenda bariho ukaba utababona kaba ari agahinda buri muntu wese arabizi ko bibabaza ubwa mbere barangishije ni ubwa mbere rero ni ubwa mbere je kuri kamera ni ubwa mbere uriya muntu waduhuje mupfana iki uriya muntu ramono ni sister wanjye kwa mama wacu
Muhoza tugushimire cyane nawe huri hose kuba baravuze ati nziranye na Isaka ni Isaka avugira rubanda avugira abantu benshi urumva barakoze cyane kandi nawe Muhoza nawe mufashe mufatikanye murebe ko azajya gute azamenye mu byawe ndabeshye aya nibyo iyo ubonye ingaruka nk'izi z'ababyeyi batita ku bana babo cyangwa bavuga ati nago bindeba n'ubundi byarabaye ababyeyi batagira uruhare mu kuba hafi y'abana babo cyangwa mu kuba hafi y'imiryango urababwira iki ndababwira ko ibyo bintu ntago ari byiza bibabaza umwana kandi bimugiraho n'ingaruka kuko nk'urugero nkuba uzi papa wawe uzi ko yaba arabyaye kandi muba mufite ahantu abaga umwagombaga kuba umwana babiba atafite adresse nk'uko umwana baba baramuhaye umunani aho hantu ntago habona abo busanzwe ababayeho nabi kuko nta muryango reka ufite wa muryango uvuga papa yagusigiye aha ngaho ukabubizi cyangwa haba hananaho ariko kurabizi ko kubaho ufite umuryango uvuga ufite abo tuvukana ibyo bintu birashimisha ufite imyaka ingahe nimba atari ivanga cyo tubwire umwaka wavutse kenge navutse 2002 2002 urumva ko afite imyaka 22 uri utegeje kuzashaka bikubajije se mvuga ngo uyu uteye kuzashaka hari igihe umuntu yumva ubuzima yavukiyemo n'imibereho yabayeho akavuga ati si ibyanjye ibyo cyangwa si ibyavuva cyangwa ati ni byiza kuko nanjye ninshaka umugore nkabyara aho ngo nakovuga bizamfasha kwibagirwa byinshi biri mu mutwe wanjye no mu mutima wanjye ndimo ibyo ngibyo wenda biba ari byo ariko nanone ntago ibyo ngibyo urabyirengagiza mu buzima kuko iyo umuntu atekereje byinshi nanone mu mutwe ntagamera neza harya ngo witwa nde Ndayisenga Patrick yitwa Ndayisenga Patrick urarangisha genda arangisha ubita Kwizera Emmanuel na Ishimwe Olive ni wowe bakurikira bose nge ni ngiye mu rugo bucura nyine kuko papa yarafite abana batatu reka dusabe imana tuzababone kandi tubabona tuzagaruka tubye ko twababonye kandi niyo mwaba muri izo nce twazana hasi rwose n'ibintu byoroshye bikagenda neza dushimi n'abakomeza kudukurikira badutera inkunga ziye zitandukanye banagubona yesi yaze twe oya nibyo rwose twese turabizi ko kuba udafite umubyeyi wawe cyangwa se abo muvukana cyangwa inshuti n'imiryango biba bigoye kuba wumva ko bariho wenda utazi amakuru wenda uvuga uti wenda barapfuye cyangwa bariho ibyo bintu biba bibabaje pe nta muntu bitababaza buri umwe wese bakeneye ibyishimo ibizo ufite uwo muvukana biba ari byiza kurushaho umaze imyaka 20 utabona abavandimwe bawe maze imyaka 20 ntababona kuko urumva nahavuye aho ngaho mama yahankuye ndi mu mugongo ufite imyaka 2 n'igice urumva ko rero imyaka ishize ni myinshi umuryango wawe ujye ubasha kumenya muryango nyine tu niraho ngaho yiwabo wa mama wenda nindi akiyo kwa papa yo wa pepe abe numwe nabanze wanda dusoze nako tuzo kugira ikiganiro kinini nuko yarimo ararangisha bavandimwe hanyuma mama wawe se yashatse n'umugabo okay mama yashatse undi mugabo nyine tu kubyarana umwana umwe ngo numva kuvuga ati bas ngo ngonda mubana wenda bizi turanabonana nifurije komeza kwihangana kandi mwifurije ko ugiye kimwe ibisubizo cyangwa amata zabyara amavuta ukabona abavandimwe bawe yego bakoze kwitabira kandi n'abandi batari wowe bafite ibibazo bigiye bitandukanye mukomere tuzi ko hari abagiye baburana babo kubera ibyabaye mu Rwanda nanone bamwe bagahunguka abandi bagasigarayo ariko bamwe bakageraho bagahura n'abandi twizeye dushitwenye ko abo bantu muzahura Imana ikurinde namwe murakoze cyane reka tubashimire mwe mwese nomero iri kuri screen nimba rwose abantu bazi cyangwa namwe ubwanyu mwiyumvishe muyihamagara iyo nomero umuvandimwe nawe ngomba kuzabahuza nawe cyangwa nanone byanashaka mwanabishaka nomero ze nkazishyira kuri screen kugira ngo muzamuhamagare nomero zo kuzishyiraho cyo gushyiraho izanye dukore iki zose tuzishyiraho ke muramutse mubabonye mwamagara kuri nimero ya MTN 079 34 16 17 cyangwa iyo mwanshakaho ni nimero ya MTN 079 34 16 17 cyangwa ya Airtel 072 43 98 025 iyo nimero ni kuri WhatsApp
babonye naribi mwatwandikira nakoze cyane amajwi n'amashusho tubatubana na Olivier n'ubikurikirana byose ushaka kwamamaza duhamagare ushaka video nziza z'ubukwe ushaka n'amazi yatandukanye byose tuba duhari reka tubabwira ngo salam shalom.